Ya je ndi producer Bob umwaka wa 2016 wa mbere ishuri kugira ngo nyine nige ibyo nzakora 2017 so hari byinshi twagiye dukora muri 2016 byiza byafashije nyine muzika nyarwanda iterambere ry'abahanzi nangi mu iterambere ryanje muri rusange ariko ryari ishuri kugira ngo nige ibyo nzakora muri 2017 so mbona yuko hari imbaraga nyinshi hari sound yindi nzahindura muri 2017 hari ibikorwa byinshi ndetse na tushe byose bizabyahindutse n'abazasura studio zaba yarahindutse numva ari ibyo ngibyo icyo nabonye kiza muri 2016 igituvuye tugiye kuvamo nuko hari byinshi nagiye mbonamo byiza hari iterambere ry'abahanzi nagiye ntangirana nabo benshi nagiye mfasha harimo abo ba Bravan bandi b'umuntu n'abandi benshi bashyashya bagiye baza basanga abo ba Mutare Gabi na ba Sentore n'abandi bagiye batandukanye usanga ko hari ikintu hari intambwe twagiye dutera hari nabandi bashyashye rero bagomba kuza muri 2017 hari impinduka zitangaje zaza so bizaza byiyongera nyine kubyiza twagiye duhura nabyo muri 2016 album nakoze nkishimira hari album ya Cecile Kayirebwa nakozeho hari album ya Sentore hari album ya King James naho nakoze indirimbo hari album ya ya Simon Kabera harimo album agiye atandukanye menshi nagiye nkoraho nkumva ndishimye ariko cyane cyane iyo mwihariko ni ya Cecile Kayirebwa niyo nakoze nkumva kuko nari nkeneye kumva nteye imbere gukorana n'umuhanzi nyine ukuze cyane kuruta abandi ndetse no, hari byinshi nagiye mwigiraho byantejeje imbere muri 2016 so nubwo n'izindi album nazo zari nziza ariko cyane cyane iyo ngiye gukorana n'umuntu ukuze hari ibintu byankujijeho 2017 ingamba zihari nuko ngomba kuzamura nyine ibikorwa ibyo nakoraga kuko 2016 yari ishuri nyine nkuko nabivuze mbere ni ibikorwa byinshi bizahinduka sound yanjye yose izaba yarahindutse na tushe n'ubumenyi bundi butari buhari ngomba kuzaba mfite so niyo ntego mfite ndetse nkaba naratangiye kugenda niga byinshi ku buryo 2017 izaza ndi tayari ya no kubifuriza umwaka mushya na Noheli ikindi ni ugukomeza gushyigikira umuziki nyarwanda tugafashanya kandi nanabashimira uko bakomeje kudushyigikira kuva mu rugendo twatangiye kugeza aho umuziki wacu uzamenyekana ku ruhando mpuzamahanga.